nuko umwami yari amaze kumenya ko uyu Hamani kuko yasabye igitabo cy'ubucurabwenge. Yesu nashimwe ngo arambuye ngo umwami Yesu abarahageze ngo aramubwira ngo stop, banza usoma aho ngaho, banza usome ibya Morodekayi nibyo nshaka. Morodekayi ni ugezweho. Yesu nashimwe arangije ngo amaze gusoma ngo asoma ukuntu Morodekayi yamenye ko umwami inkone zigiye kumwica, iyo izo bita Bigitani na Tireshi ngo zagambire kumwica, ngo arangije arabivuga. Babivuze ngo babisuzumye basanga nibyo, arabisoma aravuga ngo uyu muntu bamumariye iki? Baramubwira ati uyu muntu ntacyo bamumariye, ahubwo ari kwiremba ibwami. Nibwo rero yabwiye Hamani ati genda umutambagize. Yesu nashimwe kuko nuwo gutambagizwa. Morodekayi kandi ari wavuze ibyagiriye umwami neza. Yesu nashimwe cyane. Ngo zihita zimujyana zimumanika muri cya giti yashingiye nde Morodekayi. Imana yacu nitugirire neza. Haleluya, haleluya. Mu yandi magambo reka nkubwire mwene data, ubundi hari ubwoko butavumika, hari ubwoko butura ukwabwo, ubwoko bw'abana b'Imana, ubwoko bw'abanyamasengesho, n'ubwoko butavumika, n'ubwoko butura ukwabwo, ni bwoko Imana yahaye umugisha mu izina rya Yesu. Imana rero komeze kuduhana umugisha kandi komeze kutugirira neza. Gusenga Nezerwa TV Rwanda. Reka fata umwanya nongere mbasuhuze neza nshuti bakunzi ba Nezerwa TV. Hanga ni wava umunezero n'ibyishimo biva kuri Kristo. Nk'ibisanzwe rero tubana umunsi ku munsi tukagenda tuganira. Uyu ni umushumba cyangwa se nyiri yerekwa rya Nezerwa TV. Haleluya. Isoko yo kunezerwa, isoko yo kubona ibyishimo n'umunezero. Ni umuhungu wa papa, ni umuhungu wa boss. Amen. Amen. Mushumba turakwakiriye rero, hanyuma utwakirire n'abakunzi ba Nezerwa TV, utubwire iki Imana ishyize ku mutima wawe. None uyu munsi ndabona witwaje n'akagoma. Uyu munsi akaya mvugo y'abubu ngubu hari icyo turaza kubona. Turakwakiriye. Amen. Amen. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Bakunzi ba Nezerwa TV Rwanda, Imana ikomeze kubahereza umugisha kandi ikomeze kubagirira neza. Uyu munsi rero dukomeje kubasuhuza kandi tubingingira Imana kugira ngo Imana ikomeze kubagirira neza. Ni Niyonzima Vincent muri kumwe, umuhungu wa boss. Ndizera ko umuhungu wa boss nta bantu bakibikeneraho ubusobanuro cyane kuko abantu narabibasobanuriye, nababwiye ko Imana yambwiye ko ndi umuhungu wayo. Yesu nashimwe cyane kandi kuba ndi umuhungu w'Imana biranyuze, ndumva nguwe neza. Ariko dukwiye kubihamya. Umuririmbyi umwe yarabihamije, aravuga ngo ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose kugeza bashyinguye, kugeza kugupfa. Kandi rero niba twemera ko twaronswe mu bise by'amaraso ya Kristo tukaba abana b'Imana, kuki utakiyamiriza kuri umuhungu wa boss cyane? Turabahungu b'Imana, turabakobwa b'Imana. Imana nihabwe icyubahiro. Reka rero dusangire ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Esteri, ibice byaho ni 9. Turasoma ku murongo waho, ibice byaho ni 9. Dusoma umurongo waho wa 18. Twumva iki ijambo ry'Imana rivugana natwe. Imana nibahereza umugisha rero. Reka dusome ijambo ry'Imana kandi Imana ikomeze kubagirira neza. Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Esteri, ni bice byaho 9. Hanyuma turasoma ku murongo waho wa 1 n'uwa 2. Twumva iki ijambo ry'Imana rivugana natwe. Haranditse ngo ku munsi wa 13 ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka Abayuda baba ari bo babagiraho ububasha ku banzi babo. Nuko Abayuda bateranira mu midugudu yabo no mu bihugu by'umwami Hasuwerusi byose ngo bafata bashakaga kubagirira nabi. Nta muntu wabashaga kubabuza kuko amahanga yose yari yabatinye. Amen. Imana ishimwe cyane kandi Imana ibahereze icyubahiro. Uyu munsi nifuje ko twaganira ijambo ry'Imana rivuga ngo hari byari bigufiteho ububasha ariko birahindutse, Imana nayo ibigizeho iki ububasha. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya.
umuririmbyi yuzuye umwuka wera araririmba aravuga ngo gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Ayi gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Ayi gusenga ni imibereho, gusenga ni imibereho. Ayiwe gusenga ni imibereho. Amena. Imana ishimwe cyane rero. Gusenga ni ubuzima kandi gusenga ni imibereho. Imana ishimwe cyane. Abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka. Abayuda bari bo babagiraho iki? Ububasha. Bene data, ni ukubera Imana nyir'ururembo twerekezamo niyo yabikoze kandi bigenza neza. Niyo mpamvu mbaririmbiye agakorasi kavuga ngo gusenga nibwo buzima kandi gusenga ni imibereho. Imana ishimwe cyane. Abakiranutsi Bibiliya irabivuga neza, bavuga ko batatse Uwiteka arabumva arangije abakiza amakuba n'ibyago byabo byose. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero bene data, reka mbabwire kubaha Imana birayinezeza. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Abayuda yusomye usanga bari mwa bino bihugu 127 byayoborwaga n'umwami witwa Hasuwerusi. Ariko muri ibi bihugu barimo, mwibuke ko hatari iwabo, ariko dushimiye Imana igendana natwe aho tugeze nubwo hatari iwacu ikabana natwe. Umuririmbyi yuzuye umwuka wera aremba aravuga ngo kugendana na Yesu cyangwa se kugendana n'Imana ni ibanga rihambaye. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero Abayuda bamaze kugerayo, Imana iza gukora imirimo n'ibitangaza. Ndibuka iyo usomye neza ijambo ry'Imana rivuga ukuntu hari umwamikazi witwa Vashiti yasuzuguye umwami Hasuwerusi. Ubwo umwami yari yakoresheje ibirori, yerekana ubutunzi bwe, yerekana ibintu byose bikomeye, arangije yerekana ashaka kwerekana n'uburanga bw'umugore we n'icyubahiro cy'umugore we, ariko umugore yanga kugira ute? Kumwumvira. Birangira hafashwe itegeko ko hagomba gushakishwa undi mukobwa mwiza ufite imyumvire myiza, wumvira, mbese witonda, kugira ngo abe umwamikazi mu cyimbo cyande cya Vashiti. Imana yacu tugirire neza. Nongere mbwira abantu bandeze amatwi ko Imana yacu igira inzira zirenga ibihumbi. Ubundi wowe ntukibaze ngo izabigenza ute. Ubundi wowe ujye ukiranuka, nurangiza usenge wicecekere, yifite ukuntu izagira ite? Izabigenza. Muri imbyiro yaririmbye ngo kuko wakunze gukiranuka nicyo nanjye nzagukiriza, kuko wanze ubugome bw'iyi si nicyo nzaguhera icyubahiro. Urumva? Noneho bisobanuye ngo iyo wakiranutse ukanasenga ukaba hafi y'Imana, ugaragara mu maso y'Imana isiyoni, cyangwa se Imana igutegera amatwi, Imana ikakumva. Yesu nashimwe cyane. Hari ikintu kimwe kiva mu kugutegera amatwi, harimo gusubizwa, kuko iyo ubwira umuntu akagutegera amatwi ubundi haba hasigaye gusubizwa. Imana ishimwe cyane. Rero Imana nyir'ururembo twerekezamo, Abayuda barayisengaga, bakayubaha, bagasenga ubudasiba, ntibagire bate? Ntibarambirwe. Imana yacu tugirire neza. Hanyuma icyo gihe rero mu Bayuda harimo umukobwa witwa Esiteri. Noneho muri cyagiye bavuze ngo batoranye umukobwa witonda uzaba umwami mu cyimbo cya Vashiti. Batoranije mu bakobwa mu bihugu byose 127 hazamo n'umukobwa wubaha Imana nyir'ururembo twerekezamo. Yesu nashimwe cyane. Uyu mukobwa rero yaje ari umukobwa udafite ibindi bintu yiringiye. Ijambo ry'Imana rivuga iki? Rivuga muri Zaburi 125 kavuga abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyezwa. Nk'uko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka gusa abantu be uhereye none ukageza iteka ryose. Hanyuma rero uyu mukobwa yaje yiringiye Imana, afite Imana ibyibushye mu mutima we. Yesu nashimwe cyane. Imana imwegereye nawe ayegereye. Imana yacu tugirire neza. Hanyuma rero aza yiringiye Imana. Umuririmbyi yuzuye umwuka wera baravuga ngo bamwe biringiye amagare n'amafarashi, ngo ariko twebwe twiringiye Uwiteka Imana, ni uzaturokora kandi ni uzadukiza mu izina rya Yesu. Hanyuma arangije uyu mukobwa atoranywa muri ba bakobwa bose. Amaze gutoranywa ajyanwa nawe ibwami, bajya kurimbishwa, bajya ibwami nyine kugira ngo umwami azarebemwo umukobwa mwiza kurusha abandi. Yesu nashimwe cyane. Bamwe ubundi abantu bafite ibintu biringiye bitandukanye, ariko abiringiye Imana ntabwo bazakorwa n'isoni.
Bibiliya ivuga ikiravuga ngo nta rindi shyanga rifite Imana imeze nk'Imana twagize dute twiringiye. Imana nihabwe icyubahiro. Hanyuma rero Esiteri ajyana n'abo bakobwa ngo babaha ibyo kwirimbisha, ariko ngo Esiteri aguma kubaha Imana, aguma no gusenga. Haleluya, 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 haleluya. Araguma arayititiriza, araguma arayihendahenda. Imana ishimwe cyane. Muri Gukora yuzuye umwuka wera, aririmba aravuga ngo baracana barenyegeza, ngo maze Imana itari bayari irangije igira ite iraboneka. Imana ishimwe. Dushimiye Imana yacu duhamagara turi mu makuba, turi mu bigeragezo, turi mu biteye ubwoba, ariko ikiyururuka igahindura amateka, abantu bagahindura amagambo. Imana ishimwe cyane. Oh, haleluya. Hanyuma Esiteri rero ageze ibwami, abakobwa bose banyuze imbere y'umwami, pajya umwami agira ngo arebemwo uwatoranywa mu cyimbo cya Vashiti. Ngo ariko byaje kurangira Esiteri ari utoranijwe, ariko iyo kurikiranya amateka neza usanga Esiteri atatoranijwe kubera se ibindi, ahubwo ni Imana yari yaramutoranije mbere. Kuko iyo usomye Bibiliya usanga inkone yari ishinzwe abagore b'umwami ngo yaramwitegereje. Yesu nashimwe cyane. Ngo bakiri aho ngaho, bakirimo kwitunganya, bakirimo kwigenza neza kugira ngo umwami azarebe mw'umunejeje, ngo inkone yari bashinzwe yitegereje Esiteri. Yesu nashimwe cyane. Imwitegereza agenda, imwitegereza avuga, irangije iramureba, ibona atandukanye n'abandi bakobwa. Yesu nashimwe cyane. Bene data, yuri umutumishi, yuri umukozi w'Imana, uba ufite itandukanyirizo n'abandi bantu. Yesu nashimwe cyane. Ndibuka igihe Mose yashyikaga kwa Yetiro, amaze kugerayo yasanze abakobwa buriya mutambyi Yetiro ngo barimo bavomerera intama, ariko abashumba barimo babarwanya, bababujije kuvomerera intama zabo. Ngo arangije aragenda arabakiza, arangije bavomerera intama zabo barataha. Ngo bashyitse babwira Yetiro, baramubwira ngo twahuye n'umuntu w'Imana. Yesu nashimwe cyane. Ubundi umuntu w'Imana si uko wirirwa uvuga, ubwiza ubundi bw'Imana buba bukuriho. Yesu nashimwe cyane. Imvugo yawe ikuranga, bafite ukuntu bavuga, bafite ukuntu bagenda. Yo, haleluya, haleluya. Nabagwa neza disi we, bameze neza, n'abanyembabazi, kuko ijambo riravuga ngo hahirwa abanyembabazi, kuko aribo bazazigirirwa mu izina rya Yesu. Narinde ku kintu kivuga ngo abana b'Imana cyangwa se abantu b'Imana barasa n'Imana mu mikorere no mu migendere no mu mivugire, barasa n'Imana. Haleluya, haleluya. Muri Gukora yuzura umwuka wera, araririmba aravuga ngo bwira mugenzi wawe nturasa n'Imana, wongere uhindukire umubwire ngo nturasa n'Imana. Abana b'Imana ni beza, abana b'Imana barasa n'Imana. Imana ishimwe cyane. Mbonera kuhendahenda umuntu wese uneza amatwi, muhendahende ko Yesu akicaye ku ntebe y'imbabazi, nawe byamubera kuba umwana w'Imana. Yesu nashimwe cyane. Yesu icyo ashaka ni ukugarura intama zagize zite zazimiye, cyangwa se wari uri mu byaha gukura mu byaha, yarangiza akakuzana ukaba umwana mu rugo rw'Imana. Imana ishimwe cyane. Oh, haleluya. Hanyuma ngo arangije Esiteri aza gutoranywa n'umwami mu cyimbo cya Vashiti. Imana tugirire neza. Amaze gutoranywa n'umwami rero aba umwamikazi. Imana yacu tugirire neza. Hanyuma rero abayuda baza guhura n'ibigeragezo. Hari umugabo witwa Hamani wari wungirije umwami, ariko yangaga ubwoko bw'Imana. Yesu nashimwe cyane. Cyangwa se Imana ikomeze tugirire neza. Ariko najya mbabwire bene data, kuko wakunze gukiranuka n'Imana izagukiriza, kuko wanze ubugome n'Imana izaguhera icyubahiro. Bizatuma Imana yacu itanga ingabo nyinshi zijye zipfa ku bwawe uko bukeye nuko bwishe. Yesu nashimwe cyane. Bibiliya ivuga ikiravuga ngo cyakora bazaterana, ngo ariko kubera ko atazaba ari Uwiteka wabateranije, inama zabo zizaba ubusa. Yesu nashimwe cyane. Yosomye amagambo y'Imana ari mu Gutegekwa kwa 2 mu bice bya 28, hari amagambo agira ngo nimugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yanyu, ngo iriya migisha yose izagira ite izabazaho. Yesu nashimwe cyane. Bibiliya ikomeza kugenda ibivuga neza, ikagenda ivuga imigisha y'abakiranutsi. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Noneho hari umurongo ubivuga neza ukavuga ngo ntabwo izatugira umutwe, ntabwo izatugira umurizi, izatugira umutwe. Amen. Noneho hari undi murongo uryoshye ubivuga neza ukavuga ngo abanzi bazadutera bazaca mu nzira imwe badusanganira, ngo ariko Uwiteka batatanyirize mu nzira ziri ndwi. Reka mubwire mwene data, hari ibintu Imana yarayitatanyije iri joro.
hari ibintu Imana yatatanyije mu cyumweru gishize, hari ibintu Imana yatatanyije mu mwaka washize. Reka nkubwire, Imana yabigizemo uruhare kuburiho. Njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo naka gasura no kubera Imana bene data. Haleluya, haleluya. Hanyuma rero Esteri na ba Morodekayi baguma gusenga Imana, baguma kubaha Imana. Yesu nashimwe cyane, kuko Esteri yari umukobwa wa se wabo na Morodekayi. Imana yacu nitugire neza, ngo bari ise yari yarapfuye wa Esteri, Morodekayi asigara agize te amurera. Noneho Morodekayi yabaga ku irembo ry'ibwami, ariko uyu mugabo witwa Hamani ntabwo yumvaga Morodekayi ndetse n'abayuda bose. Yesu nashimwe cyane, haleluya, haleluya. Ariko Imana ishimwe, kw'Imana yacu tagikiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Haleluya. Hanyuma rero yanga abo bagabo, yanga abayuda, ariko abayuda baguma kubaha Imana no gusenga. Bagumye kuba, ubundi utakurusha gusenga ntakagukanye. Iyi ntabwo ari terime mujye muyumva. Ntabwo ubundi utakurusha ntakagukanye. Yesu nashimwe cyane, haleluya, haleluya. Kuko gusenga no kuganira n'Imana, ufite aho urira n'Imana mukaganira mukavugana, undi ntaho afite. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Wayiringiye abantu izatugeza kure bene data. Fite umugambi wo kugira aho idukura ikagira naho itugeza mu izina rya Yesu. Turi ku ijambo rivuga ngo byari bigufiteho ububasha, byari bihari ariko birahindutse, Imana nayo ibigizeho iki ububasha. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma arangije Esteri aguma kugenda yubaha Imana, aguma kugendana n'Imana. Abayuda baguma gutitiriza Imana neza, Imana irabishimira. Yesu nashimwe. Hanyuma uyu mugabo witwa Hamani ngo yanga ubu bwoko bw'abayuda kugeza ubwo yagiye gusaba umwami kugira ngo abugure. Aramubwira ati nubwo yaba ifeza, icyo ushaka cyose ndagishyira mu bubiko bw'umwami, ariko umpereze ubu bwoko, kuko n'ubwoko bufite amategeko atandukanye n'ayabo mu iki gihugu. Yesu nashimwe cyane. Ariko ibintu Hamani yavuze nibyo. Yesu nashimwe cyane. Amategeko y'abana b'Imana atandukanye n'amategeko y'abisi cyangwa se y'abana ba Satani. Iyo rero tubivuze abantu bajye banabyumva, abantu ntibajye babyerura neza. Ubundi abana ba Satani barahari. Abantu bavuga ngo abantu bose n'abantu b'Imana, ariko Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo hari abana b'Imana n'abana ba Satani. Abana ba Satani rero nabakora ibyo shebuja Satani agize ate abategeka. Abana b'Imana nabo n'abana b'iki b'Imana bumvira amategeko y'iki y'Imana. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma rero arangije aramubwira ngo ntiwirirwe wiruhiriza ubusa, wirirwa wivuna Hamani, rwose humura ubu bwoko ngize nte ndabuguhaye. Imana yacu nitugirire neza. Yesu nashimwe cyane. Ngo arangije Hamani yandika amatangazo ayakwiragiza muri bya bihugu byose 127, yandika ko abayuda bagomba kugira gute gupfa. Yesu nashimwe cyane. Noneho arangije ngo umunsi umwe arazinduka cyangwa se agenda mu rukerera agiye gusaba Morodekayi kugira ngo abanze amanike Morodekayi. Yesu nashimwe cyane, kubera ko yabonaga umwami amwubaha, akamva ko ibintu byose bizagira bite bizashoboka. Ariko abana b'Imana bagira umupaka, bagira urwego udashobora kurengaho uburwanya. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma Esteri amaze kumenya ko bikomeye, ngo Hamani yamaze kwandika izi nzandiko, ngo Morodekayi agira ate atuma kuri Esteri, aramubwira ati hari cyatumye Imana igushyira ibwami, ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa